Hari n'umunsi yigeze kugurira umukobwa telefone 90,000, jyewe nta n'iya bitanu mfite. Noneho ngo afuhira uwo mukobwa yuko ngo yahamagawe n'abandi bahungu, maze abagabo baraza baramugira. Ndaceceka, umva, naracecetse. Akakurusha uburakari. Ahubwo akanakudiha. Nose umuntu afite uburakari ntabwo ukubita wiyo ngo uceceke? Ntabwo bitwaga ibishyira binini cyane. Oya, ingeso yo y'ubusambanyi narayihanganiye, abana bikagera n'igihe ntibajye ku ishuri, noneho abayobozi bakaza kubishakira mu rugo. Ahanini twagiye dupfa nuko nyine iyo anyuruza umushahara nyine nta kintu atumarira nyine. Ahubwo ingeso nabonaga ntari bwihanganire niyo kuzahora twimuza mu mazu, abana batarya, bamara iminsi 3 batarya, abana ukabona bari gusabiriza mu baturanyi, abana barananutse, nanjye narumagaye nsa nabi. Minerval reka da! Mu rugo bakambwira ngo nindeke kubyara, ngo afite imico mibi kubera gusenga bya bindi by'abarokore. Rero ngo umuntu iyo yifungishije ngo ni icyaha. Nkabyara, nkabyara, nkabyara. Yewe, uri umurokore? Nkabyara, nkahora mbyara nyine. Waba ukomeje kubyara kugira ngo cyane uzure isi. Cyane rwose ngo pe. Imana izabarera. Ewa, papa ambwiraga ati rwose ndayikuremo aho bigeze, nkihangana, nkubaka, nkakubitwa. Cyangwa umugabo akagukubita? Akankubita, nyakunkubita nyine iyo nabaga namubujije amafaranga.